Yes, nizere kumeze neza cyane kandi biri gucamo nje gutanga ubwenge ku ba content creators abanyamakuru mbona ubwenge bwabo budakora nk'ubwo bakaye bukora analyze ntoya nkene mbi zitari ngombwa like ndavuga ku bintu bibiri ndavuga kuri show King James ikindi kintu ndibuze kuvuga ndakivugaho nyine n'ubundi nakigezeho nabonye abanyarwanda benshi ibinyamakuru byanditse YouTube zavuze amaradiyo arimo arabisubiramo ngo King James yujuje arena ariko iyi ntago ari inkuru kuba King James yakuza BK Arena is not a story. Umuntu umaze imyaka 20 muri game, umuntu wakoze indirimbo nk'izo yakoze, umuntu ubatse nk'ibyo yubatse, kuzuza arena ntago ari agashya, ntago ari inkuru, it's not a story. Byakaba ari inkuru yadari Kivumbi wayujuje bavuga wow Kivumbi yujuje BK Arena ajejo bundi yakoraga poeme abo muhanzi abanza umuraperi ariko ubungu ukavuga ati nabonaga nyine progress y'umuntu none yujuje arena mibonesha amaso yanjye kuza BK Arena ku muhanzi King James kubabigize ibidasanzwe ubwenge bwanyu ndi kubushidikanya niba BK Arena witwa Kirizo Ndasingwa yarayujuje mwana wa gospel rwose afite indirimbo zingahe kuza BK Arena. Now it's a story kuba King James yakuza BK Arena induru yavuze yabahanda yavuze. I don't see any story kuba BK Arena yaba sold out na James na King. Easy thing, very easy ni minsi 5 yayikora akabona abantu kuko ibaze u Rwanda rufite miliyoni 10 na zingahe zumva umuziki zibureba zikonsuminga mu buryo bumwe cyangwa ubundi n'utareba televiziyo ayumva cyangwa se akayireba indirimbo mbere y'amakuru no nyuma y'amakuru. Bivuze ngo umuziki mu Banyarwanda utemberamo miliyoni 10 na zingahe kubona ibihumbi 10 urumva ari agashya. Indururega mwazivugije mwafashe ku minwa abasesenguzi banditse imiti yashize mu ikaramu. James nibigo afite n'ibirindiro nibyo yubatse mu myaka 20 arena ntago bikiri story, ntago bikiri inkuru, nta gashya karimo kuba arena yakuzuzwa na James. Yakaba yabikora n'ubundi, yakaba yabikora rwose, yakaba yabikora. Ahubwo icyo nabonyemo kitari nk'uko mwe mwabibonye, James yagize performance nziza cyane, entrance, confidence, crowd control, timing ye niyo guha umwanya abantu bakarimbana nawe, top notch, amazing. Ikibazo nabonye muri performance ya James ni bijyanye na playlist ye y'indirimbo nshyashya guhera 2024 kugeza 2026 indirimbo yasohoye muri iyo myaka harimo na album yitwa Ubushobozi. Nta ndirimbo nimwe yaririmba ngo ajyane n'abantu muri zino ndirimbo zaha ngaha hafi ze bwite, ndavuga ize bwite ziri ku channel yiwe cyangwa akize kuri YouTube ye ngo urugero rwa album yitwa Ubushobozi. Ntago wabona umufano urimbana ijambo kuri indi n'indirimbo nshyashya za James guhera 2023 nubwo ahera 2022 kuzamura. Nta ndirimbo nini nimwe James yarimbana n'abantu. Impamvu wenda zishobora kuba ari 2 cyangwa 3. Impamvu ya mbere hari ukuba style ya James yararirimbye imyaka 20 amaze n'ubundi mu muziki, ugasanga n'ibyo ari gusohora ntibiri kure ibyo yaririmbiye abantu, bityo kugira igishyika no kuba bashidukira kujya kubireba nibishoboke cyangwa se nibikunde. Icyo ni kimwe. Kabiri, hari ukuba game yarahindutse James agakomeza kuba wundi wa kera. Niyo mpamvu ibye byanonaha bisa nawe wa kera bitakonsumingwa ku rwego rungana nubwo arena yayuzuza, nubwo indirimbo zose zarimbanwa nawe ariko izarimbanye nawe zose cyangwa se zo barimbanye nawe zose ni izimaze iyo myaka ya kera 10, 8, 6, 7. Ndasoza mugira inama, igihe kirageze ngo James akora n'indirimbo n'abahanzi banonaha ariko ibihangano byo bakoze bijye kuri channel yandi ya King James. Kubera ko ndaguha urugero, King James yakoze indirimbo yitwa sinibuka izina, Akayobe ko yitwa Manique, iba nziza rwose. Disura Akayobe uri na Kayobe, iba nziza pe. Indirimbo afatanya na Chris Easy nayo ni nziza cyane, ifite imibare, ifite numbers kurutize bwita ashyira kuri channel ye. Nureba ugasanga indirimbo James yagaragayemo n'abano bana cyangwa se bano basore ni indirimbo zicuranyitse zibyinitse mu buryo bwa nonaha nubwo ari James wa kera biririmbye, right? Ya kwa Zuba Ray, indirimbo James afatanya na Zuba Ray iri mu nziza dufite mu Rwanda currently. Kuki se Zuba Ray yajemo bikaba byiza cyane kandi James yari kubikora wenyine? Uri kwibaza icyo kintu. Kuki Chris Easy yaje akihuza na James bikabyara result? Kuki Manique ngira ngo ndarimbye Akayobe, kuki ahura na James bikabyara chemistry na bond itanga result nk'ingi? So I think rero igihe ni now
time is today, time is now. Yo kuba James yatrayinga gukorana n'abantu bashyashya ariko ibihangano bakoranye bikajya kuri channel James kugira boosting channel yiwe kugira ngo azabashe kuba hinda imyaka myinshi nk'iyamaze agicuruza agiseringa ku bantu bamweretse urukundo nka ruriya. Umuntu washoboye kumetiriza iyi systeme ni babiri, ni Bulldog na The Ben. Barabikoze by just doing what? By just switching. Twabonye Bulldog akorana na New Generation bimufasha gutsinda mu kibuga, atwara abafana yahoranye, anagaininga abashyashya yungutse. The Ben kuranye na Kevin Kade, kuranye na Chris Easy, ariko none uragenda ugasanga abantu baho ngaho indirimbo ufitanye n'undi mwana ntari buze kuvuga izina, mwana w'umuhanga cyane ugezweho nona. Ibyo byose bigufasha kuba watayiminga ukabaho igihe kirekire muri game n'indi myaka ukayongera kuri game yawe. Soza rero Urban Boys bagiye Gisenyi bagira performance nziza pe, kwambara neza, guhuza, kumvikana, communication fresh. Simbigaruka ni Urban Boys, abahungu b'umujyi bakoze amahiti, bafite ibintu byinshi bahaye abantu cyangwa se bakomeza no kuba. Ariko part serious cyangwa se komeye cyane nuko ubona kuri stage Urban Boys haza umuhanzi witwa Ama G The Black. It was a very joy to watch, impeccable. Ama G game yaramufashira mushajisha, imugira nk'udafite icyo atanga kandi afite byinshi yatanga. Warebye Ama G Gisenyi yabibonye. Event organizers nimutegura imishinga mushaka amafaranga, muri kwihoma ku bantu badakwiye, muri gufata choices zitari izanyazo. Ama G The Black mwabonye ko ari ahantu yakaba ahantu hose mwanyuze mu bitaramo mwakoze mu Rwanda no mu ntara nahe hose. You need this person. You need amaraso makuru muri show zanyu. Abantu bakuru naba OG. Ibintu byabo twabikunze tubikuye ku mutima, ntago badufurushe n'ama TikTok challenge, ntago badusunikiye ngo umusesenguzi runaka yabivuze. Radio imwe irahagije ngo wumve indirimbo rimwe uyikunde uyikomeze. So these people very old, we need them, especially Ama G The Black n'abagenzi bari ko bashoboye kandi bashobotse mubaye space. We will sell and we will keep selling. We out.